Amahoro y'Imana rero, nshuti bakunzi ba Fabu TV mudukurikira umunsi ku munsi, twagarutse muri ya gahunda y'ubusobanuro bw'amazina agiye atandukanye, by'umwihariko ayo baba batwandikiye muri comment badusaba ubusobanuro bwayo. Uyu munsi tugiye kuba twaguha ubusobanuro bw'izina Regis. Wowe witwa Regis, tega amatwi wumve ubusobanuro bw'iri zina. Nyamuna nibikunogera, ntugende udakanze like cyangwa se ngo utwandikire muri comment utubwire uburyo wabifashe. Tuhaye ikaze rero. Ukigera hano bwa mbere, tugusaba ngo banza ukande subscribe, hanyuma ukande no kukazogera kugira ngo uzajye ubona ubusobanuro bw'amazina menshi cyangwa se atandukanye tukugezaho hano kuri Fabu TV. Reka tuguhe ubusobanuro bw'izina Regis. Regis rero rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, rituruka ku ijambo reg cyangwa se regis, risobanura umwami cyangwa se ufite ubuyobozi. Rikunze rero gukoreshwa mu bihugu bivuga Igifaransa, Ikinyarwanda, kandi rero riba rifite ishusho y'icyubahiro, ubwenge n'ubuyobozi. Bijyanye rero n'imico, imyitwarire y'uwitwa iri zina Regis, ni umuntu rero wiyubashye kandi wifitemo icyubahiro na cyubahiro karemano. Akunda rero gucunga neza ibyo ashinzwe, kandi agira ubushake bwo kuyobora abandi mu mahoro. Ni umunyabwenge rero ushishoza kandi uzi kwifata, cyane cyane mu gihe cy'ibibazo. Akunda guharanira rero ubutabera no guhanga cyangwa se gutanga urugero rwiza. Bijyanye n'ibyo akunda, akunda kugira ijambo n'uruhare cyangwa se n'uruhare mu gufata ibyemezo. Akunda umurimo unoze, uteguye neza kandi utanga umusaruro. Ashimishwa rero no kuba intangarugero ndetse no gufasha abandi kumenya agaciro kabo. Bijyanye rero n'ibyo yanga, yanga guteshwa agaciro cyangwa gusuzugurwa. Yangira rero akavuyo cyangwa yanga akavuyo, abantu batita ku nshingano cyangwa kudashishoza. Ikindi rero ni nihangana ikinyoma cyangwa se yihanganira ikinyoma, ubushotoranyi n'ubugambanyi. Bijyanye rero n'inzozi z'uwitwa iri zina Regis, akunda kugira inzozi zo kuba umuyobozi w'icyubahiro wubahwa kubera ibikorwa bye byiza, gutera imbere imiryango cyangwa se ibigo bifite intego yo guhindura isi mu buryo bwiza, gusiga umurage uhamye, yaba mu muryango, mu gihugu cyangwa mu itorero. Ubwo rero yari ubusobanuro bw'izina Regis. Witwa Regis, twandikire muri comment tubwire uburyo wabyumvishe. Iyi ni Fab TV, turabakunda cyane. Nawe ubutaha, ubundi busobanuro bw'ayandi mazina. Ciao ciao.